Ngomba gukora ari byiza. Byumvikana ko rero, byumvikana ko ibintu byose burya Urekeje. Nawe ubundi se, Ariko njyewe hari ibintu utambwiye, uburyo abana ni aba.com. Ni aba.com. Ariko njye Ntabwo bazi igifaransa serema. Ndagira ngo bambwiye uburyo wahuye na Karima na Gahigi. Karima na Gahigi bawe, ubundi Karima, umva, ubundi Karima niba utarabizi, ise ubyara se wa se wa se wawe abimwe na Karima. Musogokuruza wanjye. Aha. Noneho nanjye rero nyina ubyara nyina wa nyina wa nyina wa nyina wanjye niwe umbyara, bivuze ngo tuva indimu, niyo mpamvu ubona nyine. Wowe uri Gahigi ni Karima? Oya, turi bene wabo. Turi bene wabo na Karima na Gahigi. Kubera yuko ukuvuga ngo rero, ukuvuga ngo urabona ngo hajya ubwo uri iki cyane, ise wa se isubya, ukuvuga ngo ise wa se wa se wa se Ngenda wawe. Kwitirira so. Se wa. Reka mbakubwire neza, ubundi hari Gatazi, hakaba Kagenzi, hakaba Semisuri, hakaba Muhirwa, hakaba Gahirwa. Gahirwa rero ni we se uwo nguwo Karima uza Gahigi. Ariwe papa se. Noneho hakaza na Nyiraneza, Nyirangwije, Magwejari, Kibatenga, Nyiragitariro, niwe mama, niwe nyina ubyara nyine uwo nguwo sekuruza wanjye nyine Karima. Ubwo rero urumva yuko niba uri mubyara wa mubyara wanjye, simbizi, ahubwo urumva ko ni ibibyara by'ibibyara byara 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 bigenda bibyarirana. Ariko Urumva ko agasano kari. Njyewe umwana usanywe neza neza ngo udahari, ngo ndakureba nkakwibeshyaho nkabona ari Reka da. None se koko ibyo bintu wowe ubiboneye? Reka da, ni ukuvuga ngo ureba hano, ubona ko turi umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, barindwi. Ushobora gusanga twese tuva indimwe, nanjye wa munani, ushobora gusanga twese tuva indimwe. Ariko banza ari Ugasanga ise ubyara se wa so avinda imwe na nyina ubyara nyina wa nyina w'uyu nguyu, urumva ko ngo ni nyirakuruza na sekuruza wawe, ugasanga bafite imwe. Wowe rero wakubita n'umukobwa hariya ngo dore icyuki, kandi ugasanga ni mubyara wa mubyara wa mubyara, ni mubyara wa byara wa byara, muri bibyara. Mukarangira mubyara. Nijoro byambayeho nkubitanye n'umukobwa. Umuntu wese bafite imwe. Wese reba uyu wese uri kumubona, ise ubyara se wa se wa se avinda imwe na se ubyara se wa se wa se wanjye, ubwo ni ukuvuga ngo sekuruza wanjye na sekuruza wawe bafite imwe, kandi ntabyo azi. Njye mfite ukuntu mbireba rero, mfite ukuntu mbireba. Buriya nubona ni uko utakuramo n'umupira ngo hano mu irugo harimo akantu, nubona kano. Nakabonye. Niho hantu bagenda bihurira rero. Bakita gakondo cyane, ibyo twikoraga ibisabo, yewe nikoraga igisabo, noneho kwa kundi ngiye nananiwe imeze gutya, nibwo kaza kubera kuvunika. Ni ukuvuga ngo akuyu nakuyu ntabwo bimeze kimwe, uzi ahantu bimera kimwe iyo mufitanye isano yo kwa se wa se wa se wa se ubyara so. Nibyo. Iye karagaruka. Ni ukuvuga ngo ubundi bakita agasura amasura, agasura amasura, kaba gasura isura ufitanye n'umuntu musangiza isura n'isano, ngo agashobora kuza abantu amasa. Ariko wasubiyemo ka gafaransa rimwe. Ka gafaransa harya ubwo, voilà, donc ainsi que là, tu vois, moi je suis le monsieur de Kiss et toi tu es le monsieur Jackson. Uvuze ngo iki? Uri monsieur Jackson, uri umugabo Jackson. Subiramo muri icyo kirimi cy'abazungu. Oya, keretse mbivuze mu gishinwa. Ibimbwira mu gishinwa. Ako nako nyine ni ukuvuga ngo ubundi iyo wagiye unyura ubundi uva mu Warize, nanjye uzanyigishe, uva mu bihugu nagiyemo, uzandangamira. mu bihugu nagiyemo nyuma y'u Rwanda, nagiye mu Burundi habe namba, njya mu Bugande habe namba, njya muri Kongo habe namba, bivuze ngo ibihugu nyuma y'u Rwanda nagiye muri bihugu zero. Nyuma y'u Rwanda. Ariko wabaye nzi mu byinshi. bihugu zero. Ibihugu zero.